Reka mbasuze rero mbahereze ikaze na karibu mbifurize gukomeza kugubwa neza mu muryango mugari bakunzi bacu tubana umunsi ku munsi, nizera neza ko rwose mukomeje kumererwa neza kuri iyi tariki ya 4 z'ukwezi birumvikana kwa kabiri umwaka wa 2026. N'amakuru tugiye kugarukaho ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni imirwano ikomeje hagati y'ingabo za leta n'inyeshyamba za AFC M23 zishyigikiwe na Red Tabara ndetse na Twirwaneho, bari muri iyo mirwano ikomeye cyane. Rero tugiye kureba byinshi kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu kibaya cya Rusizi ingabo z'abarundi FDNB ndetse na Special Hib navuga ko bihimuye bikomeye, cyangwa navuga ko mu by'ukuri barashe bikomeye inyeshyamba za M23, bikavugwa ko ako gace karimo imirambo myinshi. Ni ibintu byakozwe nijoro, ni nk'igitero shuma babagabyeho. Ubwo turagenda tubirebaho. Leta zunze ubumwe za Amerika zibinyujije mu gisirikare cyabo gikora ku mugabane wa Afurika, AFRICOM, cyamaze gushimangira ko umutekano n'ubusugire bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bugomba kuba buri imbere cyane, ari nako abasirikare bayo bagera ku butaka bwa Kongo. Uvira rero, Uvira rwose bishobora kongera kwisanga mu bibazo bikomeye kuko hagiye kuberamo intambara. M23 irashaka gusubirayo. Turagaruka ku magambo y'abayobozi ba M23, ibi nimba atari ukwita mu mugozi biraza kubakorera. Bavuze ko bagomba kugenda bahiga ahantu hari ububiko bw'indege za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bakatangira kubarasa. Banemera ko aribo barashe ku kibuga cy'indege cya Kisangani. Iki kibuga cy'indege cya Kisangani ndakwibutsa ko buriya ababirigi nibo baba bakirimo, nibo baba bagenzura ibintu byose. Ubwo rero turaza byose tugende tubyinjiramo tubabwire byinshi. Umujyi wa Bukavu ubu ngubu uri mu byago bikomeye cyane kuko barakubwira ko Tanzania igisirikare cyayo TPDF cyangwa Tanzania People Defense bari muri uyu mujyi wa Bukavu. Ubwo nabyo turagenda tubiva imuzi n'imuzingo n'andi makuru menshi cyane. Kandi subscribe rero, share, comment, like kandi no kukazogera, dukomeze kugenda tubana gatanu kuri kagenzi kako. Reka twinjire rero mu makuru yacu ku buryo burambuye. Nabibabwiye n'ubundi tugiye guhera muri iki kibaya cya Rusizi. Iki kibaya cya Rusizi ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zari zikozemo operasiyo ikomeye cyane. Zinavuga ni ingabo z'abarundi FDNB ndetse na Special Hib nibo bakoze iyi operasiyo. Iyi operasiyo aba bagabo bakoze rero yaje gutuma abasirikare benshi cyane b'inyeshyamba za M23 bahasiga ubuzima. Ndizera neza ko twagiye tubibabwira bahungiye muri Rusizi ya kabiri, aho ngaho niho hatewe ibyo bitero. Kugeza kuri ubu ngubu havugiye amasasu menshi cyane mu gihe kigeze cy'amasaha abiri. Hari ku isaha y'isa 8 n'isa 9 amasasu yatangiye kugenda acikiriza. Mu masaha y'isa 10 n'iminota, saa 10 n'iminota rwose, saa 10 n'iminota nibwo amasasu yacikirije. Bakakubwira ko rero ibi byabaye nyuma y'uko aba basirikare benshi cyane ba M23 barimo hariya n'ubundi biteguraga kugaruka mu bitero byagombaga kubera mu mujyi wa Uvira, cyangwa byo kunyura muri ziriya nzira ngo M23 be yasubira mu mujyi wa Uvira. Ibi nabyo byabaye nk'ibica intege igisirikare cya M23. Abatuye hafi hariya barakubwira ko ibyabayemo hariya byabateye ubwoba nabo kwibasirwa kuri ruriya rwego. M23 nta kiravuga kuri iki gitero cyongeye gutuma abasirikare bayo bahagwa ari benshi. Nanone kandi abaturage batuye hariya nibo batanga ubuhamya bavuga bati ibi bintu bikomeza kubera muri iki kibaya cya Rusizi harimo haragwamo abasirikare benshi. Ni umuvuno navuga wahindutse ku rugamba. Uburyo aba bagabo barwanagamo byarahindutse cyane kuko harimo no kubikirana, gucungana, buri gikorwa cy'umwe undi akagicunga. Ntituramenya abasirikare baguyemo, yewe ntituramenya n'ibindi byinshi bikurikiraho, ariko menya ko Special Hib na FDNB igisirikare cy'u Burundi cyongeye kurasa abasirikare benshi cyane hariya muri iki kibaya cya Rusizi.
ibyo ngibyo rero bikakwereka ubukana bw'intambara. Reka tugaruke gato. Bertrand Bisimwa ni perezida w'inyeshyamba za M23, naho Corneille Nangaa akaba coordinateur wa AFC, ubwo we ni mu bya politike, anungirijwe na Bertrand Bisimwa nyine, ariko abangaba bo navuga ko bisa naho urugamba barimo barwana kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nimba navuga ko batewe ubwoba n'ibikorwa bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nimba navuga ko bo ubwabo babona M23 ibintu bishobora guhindura isura, barakubwira ko imwe mu mitungo yabo myinshi cyane bagiye bayikura kuri ubutaka bwa Kongo, ndetse yewe ikigeretse kuri icyo hakaba hari andi magambo atandukanye n'ibyo bamaze iminsi bavuga. Mu by'ukuri bo basa naho hari ikintu bemeye, bisa naho hari ikintu bemeye, kuko ni nabo navuga ko ari bakuru, ni nabo navuga ko ari bo bafata umwanzuro wa nyuma ku biri kubera kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko ibi byo kwemera no kuba bacisha make no kugenda gake bije nyuma y'aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zivuze ati kurwanya iterabwoba no kugarura umutekano, kubungabunga ubukungu n'ibikorwa bitandukanye by'ingenzi muri Afurika, nk'uko Africom ibivuga, ati turaza kwibanda cyane ku gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urabizi ko banafitanye imikoranire ikomeye cyane. Iyi Africom uyihagarariye aherutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, basinyana nako muri Leta Zunze Ubumwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo basinyana amasezerano y'imikoranire. Ibyo basinyanye ni ukuvuga ngo bazabatoreza ingabo, ariko ibyo ni ibintu bizabera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urebye ibintu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo zikorana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ari ibintu bigiye bishyirwa mu bikorwa vuba kandi byihuse. Reka nkubwire icyaza kuba cyangwa icyaza gukurikiraho. Mu by'ukuri hari benshi bagirira ibihombo kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka turebe. Ni ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakubwira ko ubu muri Uvira M23 ivuga ko ishaka gusubirayo bahari. Ku munsi w'ejo Eric Prince yari ari mu mujyi wa Uvira. Urabizi ko ari ufite igisirikare cya Blackwater. Bariya ni abasirikare mu by'ukuri baba abanyamerika, biba byemewe, baba byemerewe. Dore mu kanya gato cyane hamaze no gutangazwa ko abasirikare 34 b'inyeshyamba za M23 bafatiwe muri Fizi. Ubwo bari mu butasi hariya bashaka kumenya byinshi cyane mu mujyi wa Baraka. Abangaba bahafatiwe bariyongera ku bandi benshi bamaze iminsi bahurira n'ibibazo hariya. Urabona ko uru rugamba mu by'ukuri rwo rwahinduye isura. Urabona ko uru rugamba rwahinduye isura, ari nabyo nababwira ko ibintu bitoroshye, ntabwo ibintu byoroshye na gato. Ibi byose rero n'ubundi biri kuba bibaye nyuma gato M23 yongeye gusaba ibiganiro, kuko amasasu yari menshi. Nibyo nababwiraga bya Nangaa, Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa bemeye, hari ibyo bemeye gucisha make no kugenda gake, ibyo bintu babyemeye. Ariko nanone reka turebe gato. Hari ibitero byakozwe n'indege 8 za kamikaze. Izi ni indege n'ubundi zifashishwa n'igisirikare cya M23 zakorewe muri Turukiya, zitwa YH-3. Aba bagizi ngo ba nabi badafite impungenge zo kwibasira ibikorwa remezo by'abaturage nka Kisangani International Airport, ngo barimo gukina n'umuriro. Ubu bugizi bwa nabi ngo bugakurikirwa no kwiyitirira bugamije gukumira ibitero bya FARDC. Iminembwe
ari nayo ntambwe ya mbere kandi izakurikirwa na Bukavu na Goma, Bunagana n'ahandi hose mu gihugu cya Kongo. Ni ukuvuga ngo iyi mirwano twakomeje kugenda tubona, wenda tuvuga ati noneho ni ibintu bidafite isobanuriro, dore bararasa aha ejo bakarasa aha. Icyo igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyatagitinze mbere ya byose wari uyu mujyi wa Minembwe. Ushobora kwibaza ngo kubera iki bahereye ku mujyi wa Minembwe? Navuga ko iminsi 5 yasize uyu mujyi n'ubundi bawigaruriye. Nkumva bahereye ku mujyi wa Minembwe nyuma y'uko Uvira yari ishyizwe ku ruhande. Gahunda ihari, amaboko yose baraza kwerekeza Bukavu nyuma ya Minembwe, urumva? Ariko iyo Bukavu nayo ntabwo bayiretse gusa cyangwa ngo bayitererane, kuko barakubwira ko hari abasirikare ba TPDF, Tanzania People Defense Force, bari muri uriya mujyi wa Bukavu ndetse n'ingabo za Blackwater, bibereye mu bikorwa byabo gake gake, bitonze bareba akantu ku kandi, urumva? Rero ngo ibi bitero by'inyeshyamba za M23 ngo byo kuba bashaka kujya barasa ku bibuga by'indege cyangwa ku bubiko bw'indege za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni ikindi kintu kiri buze ngo kongera ubukana bukomeye cyane rwose. Nakubwira ngo M23 AFC idafite ubushobozi bwo gukoresha ikoranabuhanga ngo abakozi n'imikorere kugira ngo itinyuke gutera ubwoba DRC ikoresheje indege nke za kamikazi zoroshye cyane gufata, zifite moteri za lisanse zivuza urusaku ngo kandi zifite intera igera ku birometero 150. Ikimenyetso nuko zose zafatiwe ikisangani. Ni ukuvuga ngo wenda abantu ntibagiye babimenya, buriya ziriya drone zose M23 yohereje nta nimwe babashije kugarura, wenda ngo zaragiye zitera ibisasu ngo ziragaruka. Ziriya kamikazi ubundi ubusanzwe zikorerwa no mu Burusiya nako muri Turukiya. Buriya ni kwa Perezida Recep Tayyip Erdogan, ni Recep Tayyip Erdogan, ndumva ariwe perezida wa Turukiya. Ziriya ndege niho zikorerwa, usanga zinakoreshwa mu ntambara zikomeye, ariko ziba zongerewe ubushobozi cyangwa ziba ziri ku rwego rwo hejuru, ziba zitandukanye na tuno tudorone nabonye M23 yakoresheje, bohereje igisangani twose nabonye bari baduhubuye ahantu mu mashusho berekana uko twari tumeze. Ibi ngibi rero nibyo bagiye bagarukaho cyangwa bagiye basesenguraho, avuga ati ariko ibyo bisimwa na nanga batazi nuko ubwibone bwabo buzakirwa n'igisubizo cya FARDC. Bafite ishyaka rirenze urugero n'ubutumwa bwabo bwo kugarura ubutegetsi bwa leta. Ibitero byo kugaba igitero muri Minembwe bizakomeza kugeza igihe uyu mujyi ubohowe, aho ibihumbi by'abanyamurenge batuye bafashwe bugwate n'agatsiko ka Nyarugabo na Ruberwa, bose ari abambari b'inyeshyamba za M23. Mu minsi ishize ubwo bino bitero byakomeraga, nibwo nabonye abanyamurenge bavuze bati ariko muzi n'ibindi, buriya izi ntambara nta gisobanuro gifite. Bahita basohora itangazo, urumva? Mu by'ukuri bahita basohora itangazo. Muri uku gusohora iri tangazo rero, mu by'ukuri nicyo benshi bagarutse bibazaho, ati ese ubundi ninde muturage wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ushyigikiye izi nyeshyamba za M23? Abagoma bagiye mu myigaragambyo, abawuvira bo barakubwiye ati nta nubwo twari kuzagaruka iyo batahava. Ababukavu bo umunsi ku munsi bati ese mwavuye muri uyu mujyi? Yewe nuza no kureba na babakire, ya banki bari bashinze bakuyemo amafaranga yabo. Ibyo byose ukabyitegereza wabihuza ukavuga ati usibye imbaraga za gisirikare bakoresha, urumva, naho ubundi ibintu byahinduye isura. Noneho ugereranije n'uburyo
hari imbaraga za Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'aba banyayisirayeli, nabyo wabyongeraho ukavuga ati ese noneho barajya he? Icyo kintu sinzi nimba mucyumva. Kuba umutwe wa AFC watangaje ko ugiye gutangira gutwika indege z'intambara na za drone z'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, reka nkwibutse gato, uzi ko muri bimwe mu bintu buriya byakoze kuri AFC M23 harimo biriya bisasu bibiri barashe ku butaka bw'u Burundi. Ibyo bintu abantu wenda ntabwo babimenye, ariko biriya bisasu byatarutse bikagwa mu gihugu cy'u Burundi, ntabwo muzi aho byageze inyeshyamba za M23. Aribyo nababwiye ati gushaka ariya mato yabo yagaragaye mu kiyaga cya Tanganyika yatumye Tanzania yinjira mu mirwano. Kuvuga ngo igiye gutangira gutwika ni kimwe, kubitangaza ni kimwe, no kubikora ni ikindi. Kuko nimba ari ibyo ni kenshi hatangajwe gufata guverinoma ya Kinshasa, ariko ntibyagiye bikunda. Ubwo rero igisabwa muri iyi mirwano ni uko n'ibyo biganiro nabonye baba bibabeshya, ariko nyine bavuga ngo ni ibiganiro ngo by'amahoro ngo bigamije kugira gute, ariko nta biganiro ntabyo. Ibyo rero nakubwira ko nk'ubu ngubu muri Minembwe AFC M23 navuga ko irimo irataka ivuga ko FARDC igiye kubohora Minembwe. Mu gihe ingabo za Kongo zigiye kubohora Minembwe, ihuriro rya AFC rishyigikiwe na za Twirwaneho ryatangaje gahunda isanzwe yo kwamamaza kugira ngo rivane ibitekerezo ku bibazo bya gisirikare. None se uratekereza ko ubundi ibi bitero bya Minembwe bigamije iki? Nimba mwitegereza neza imirwano uko yari imeze n'uko byari bihagaze, ubundi ahantu hari hasigaye ibirindiro bikomeye by'izi nyeshyamba za M23, wavuga ko ari aha muri Minembwe. Ari nayo mpamvu ubona hibasiwe cyane muri iyi minsi. Kwibasira cyane kwari ugusenya ya matware y'igisirikare cya M23, kwari ukugira ngo za ntwaro zose mwarazibonye zashyizwe ku karubanda zifatwe, no kubaca intege, kuko byari byamaze kugaragara ko abasirikare barimo basohoka mu bice byinshi barimo bigira mu Minembwe, urumva, no mu bindi bice biri aho hafi. Aha ngaha rero icyagombaga kugaragara ni kiriya cyagaragaye n'ari amasasu yahavugiye. n'ariya masasu yahavugiye. Ubwo ngubwo rero urumva ko ni urugamba n'ubundi tukivuga ko koroha rwo ntabwo ruzoroha. Mu by'ukuri ikibazo wenda navuga ko M23 yagize na challenge bahuye nayo iri gutuma ibice byinshi cyane bitakaza, kuko ntumbwire ngo utakaje Uvira bahise bakukura Kiriba, bagukuye Ruvungi, bagukuye Kamanyora, bagukuye mu bice bya Runingo, Sange, murakomeza muhataniramo, ariko ibyo bice bagukuye murumva uburyo ari byinshi, kandi noneho aho wari gukura imbaraga zo gukomeza kurwana ni mu Minembwe. Iyo Minembwe urimo urarira ngo irafashwe, none urumva M23 iri buze gukura imbaraga hehe? Mu by'ukuri nubwo bavuga ngo harashwe ku kibuga cy'indege cya Kisangani, ariko ntugire ngo hari ikintu kiriya kibuga cy'indege cyahungabanyeho. Barakubwira ko ubwo budorone 8 bwo mu bwoko bwa kamikazi bwose bwagiye kurasa hariya nta na kamwe katahutse amahoro. None se uragira ngo mvuge iki? Nkora iki? Mbatangariza iki kindi? Ko ibi ndi kubabwira ari byo biri ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero ikintu ndi kubona nanone haza gusabwa kubaho kwitonda mw'abantu mwe. Hari ibintu byo kwitondera aka kanya, harimo amakuru menshi y'ibihuha. Ye baba we, ubutaka bwa Kongo ntabwo ibintu biri buze akoroha n'aka na gato, nkurikije uko mbibona, uko bimeze nuko byifashe. Gusa ikigaragara cyo n'icyo mbona cyo, mwitege ibindi bintu bikomeye cyane byisumbuye ku byo turi kubona kuruta ikindi kintu icyo ari cyo cyose.
kuruta ikindi kintu icyo ari cyo cyose kabisa, kuko ndabona ndabona biri buze kuba biri buze kuba ibindi bintu bikomeye cyane. Rero reka mbashimire, turagenda dusubira mu makuru yacu n'ubundi ari imbere, tureba uko bimeze n'uko byifashe ku mirongo y'imbere ku rugamba.